JN TV show. Reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri JN TV show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa isuka butarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Didier. Didier ni izina rihabwa abana b'abahungu rikomoka mu rurimi rw'Igitaliyani rikaba risobanura uwari utegerejwe. Tukwibutsa ko nk'imvano y'ibyabagirira akamaro uramutse ufite igitekerezo wabyandika hasagenewe kwandika ibitekerezo tukaza gusubiza twifashisha ubushakashatsi bwimbitse. Iyi ni JN TV show. Bimwe mu biranga ba Didier ngo ni umuntu w'umunyamahoro. Akundwa n'abantu kandi Didier ngo ntakunda gucika intege. Didier kandi ngo ni umuntu utavuga amagambo menshi. Ahora yibaza impamvu ya buri muntu. Cyose abona no gutekereza cyane ku cyo agiye gukora. Bitewe n'uko adakunda kuvuga, abantu ntibapfa kumwisanzuraho kereka gusa abamuzi neza. Nta byacitse biba kuri we, akora gahoro kugeza ashoje icyo yagambiriye kugeraho. Didier kandi ngo ntagapfa kwerekana amarangamutima ye. Kabone nubwo yaba yakanzwe ngo ntiyerekana ko yagize ubwoba cyangwa ko yashobewe. Didier kandi ngo azi gushyira ibintu bye ku murongo. Ikindi nuko adakunda umuntu wivanga mu bintu bye. Kugira ngo akugire inshuti ye arabanza akareba niba hari icyo uzamwongura akabona kukwinjiza mu buzima bwe. Twari turi kurebera hamwe ibiranga bitwa ba Didier. Nawe niba hari izina yifuza ko twazagusobanurira, twandikire hasi hagenewe kwandika ibitekerezo maze tuzagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba hari abandi bantu zibitwa ko, ni byiza ko wabasangiza iyi nkuru nabo bakimenya kurushaho. Kandi niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, izindi nkuru zose tuzajya dukora zigeze kugeraho ku gihe. Kandi nanone ni byiza ko iyi nkuru wayisangiza abantu bose kugira ngo ibyo dukora bigire kure koko nibo bishima, maze tujye tubiguha umunsi ku munsi kuko natwe bidutera imbaraga zo gukora. Iyi ni JN TV show, naho njye ndi Jean Paul. Turabashimiye.